nibyo turi kubona ibipimo byiza byaho icyorezo cyerekeza tumaze hafi iminsi itandatu nta wanduye virus ugaragaye mushya ndetse n'abitaba imana ntawe twabonye muri iminsi itandatu ishize bigatanga icyizere nubwo icyorezo kitararangira ariko bikanatuma dukomeza imbaraga zose kugira ngo haba hakiri icyuho haba hari umuntu umwe cyangwa wahuye n'urwaye tutaramenya tube twabasha kumugeraho bityo tugere ku ntsinzi waruvuze mu buryo budatinze kubakize nibyo turaguma kubakurikirana gukira kuvuga ngo uba wapimwe inshuro ebyiri hagashiramo amasaha 72 ugaragaza ko nta virusi iri mu mubiri wawe ariko mu bigaragara ni virusi ikiri kwigwaho cyane kureba ngo ese nyuma y'igihe runaka ni gute tuzakomeza kubakurikirana kuba twamuhaye yatashye yakize nuko tuba twizeye yuko iyo virusi mu by'ukuri dushingiye ku bipimo bihari uwo muntu yakize gusa bazakomeza hari uburyo tuzabashyira mu itsinda rikurikirana yuko nta kindi kibazo cyaba kuri bo ndetse n'abo babana ariko turashaka gushimangira ko batagomba guhabwa akato ariko kose kuko gukira indwara nyine buri wese ashobora kurwara indwara iyo yose ariko gusubira mu rugo abantu bagatangira kuvuga bati uyu nguyu yarwaye iki n'iki ibyo turabirwanya cyane ahubwo tubafashe tunabegere mu kazi ahandi no mu ngo aho tubana nabo mu miryango abo tuzi kugira ngo bumve yuko igihugu twese n'umuryango nyarwanda ndetse n'ababa mu Rwanda twese tubashyigikiye kuko baciye mu bihe bitoroshye ariko tuzakomeza kureba mu buzima bwabo niba nta hari n'abatarakira n'ibisigisigi cyangwa uburyo icyorezo cya virusi yabashegeshe ariko hari n'abatarigeze bagira ibimenyetso bikomeye bahise umubiri wirwanaho bafashwa kuba bayitsinda mu mubiri wabo rero twese tubabe hafi tubashyigikire ndetse n'imiryango yabuze aba babo kubera iki cyorezo cyabahitanye abenshi n'abaganga batuvuraga nabo dukomeza kubihanganisha cyane tukababa hafi numva ari byo nasobanura abanyarwanda dukomeze dushyire hamwe n'ababa mu Rwanda bose bafatanyabikorwa kugira ngo tugere ku ntsinzi burundu biri hafi ariko n'icyazamuka cyose kidutunguye ubu turiteguye kandi dushyize hamwe.